iwe ribajya pfukuwe mu bisenge maraso kugira ngo nkundemba n'umwidege byo mfise ubu ndatekanye kuba mfise umwami nk'uwo ubu ndashikamye kubanje mufise. Ibihe byiza kuri mwebwe mukunda kandi mukomeza kubana natwe mu makuru n'ibiganiro bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Njyubasuhuza, nitwa Mwene So Theophile byukusenge. Muri kino kiganiro ndaza kubabwira ko tugiye kuganira ku ngingo zigiye zitandukanye, ariko twibaza turebera hamwe impamvu ziri gutuma abaririmbyi bahendwa cyane muri uyu murimo bakora, ariko kandi tunareba ni ibiki bigomba kubafasha kugira ngo uyu murimo bari gukora cyangwa se ivuga ubutumwa bari gukora nyuze kuri social media, haba mu miririmbire, mu iterambere ry'umuziki, mu iterambere ry'igihugu cyacu cy'u Rwanda, mu iterambere ry'isi turi mu uyu munsi wa none. Ni ibiki ibyo byose bagomba gukora kugira ngo ibyo bari kunoza byose, umurimo bakora wivuga butumwa uborohere. Abaririmbyi ni bamwe mu bantu bavunika, ni bamwe mu bantu bagorwa cyane, ni bamwe mu bantu bari gukabakabwaho n'imvune ugereranyije n'abandi bantu bari mu ivuga butumwa nk'uko abenshi babivuga. Ariko tugiye turebe mu buryo bwa finance cyangwa se mu buryo bwo gushora amafaranga. Ni ikihe kindi cyiciro kiri mu itorero gishobora kuba kivunika ariko kandi twakwita ko kidakunze kurebwaho cyane ngo gihabwe imbaraga, gishigikirwe cyane nk'uko ibindi byiciro bishigikirwa, ariko mu myaka yatambutse nitujya kureba uzasanga niba ari kimwe mu cyiciro cyakundwaga kandi gishigikirwa n'abantu batari bake, cyari icyiciro cyitwa abaririmbyi cyangwa se cyari icyiciro cyitwa indirimbo muri rusange. Uyu munsi rero bisa naho byafashe intera, ibintu birahinduka, kuko uko ibihe hari igitabo cyitwa ibibaho byo mu minsi imeruka, nicyo cyanditse ngo itorero ry'Imana ntabwo rizigera rihinduka Babuloni. Ni igitabo kiri gusomwa cyane ugereranyije n'imyaka yatambutse cyangwa se ugereranyije n'ibihe byatambutse, kuko haba ibiri kubera muri California, muri Los Angeles. Niyo mpamvu iri gutuma abantu benshi bitewe na page cyangwa se n'igice kirimo cyitwa imijyi kiri gutuma abantu benshi barushaho gusoma iki gitabo byimbitse cyane. Ariko ndabasaba kugira ngo mwisoma iki gice gusa, ahubwo musome n'ibindi bitabo kuko n'ibindi bice kuko kimwe amagambo menshi. So icyo ndi kuvuga rero, ntabwo itorero ry'Imana rizigira rihinduka Babuloni, ariko birashoboka ko umuntu umwe, babiri, batatu bashobora kuba intaza y'abantu benshi muri uyu murimo. Munyumve neza, ntabwo ndi gushaka kwerekana ko abantu runaka ari ikibazo cyangwa se abantu runaka ari impamvu nziza, ahubwo turi kurebera hamwe kugira ngo uyu munsi wa none intonganya, kwivovota mu baririmbyi, mu bakora umurimo w'Imana binyuze mu kuririmba bibe bihari, biterwa n'iki cyangwa se byaturutse hehe. Birashoboka neza ko uyu munsi wa none ugereranyije n'isi turimo cyangwa se iterambere ry'isi turi kwerekezamo, natwe ubwacu twaba turi ba nyirabayazana w'ibibazo duhura nabyo uyu munsi wa none. Icya mbere nababwiye ngo turaza kurebera ni impamvu zigera ku 9. Impamvu zigera ku 9 turaza tugiye kuziganiraho mu minota itarenze 30, ariko ndaza kubabwira ngo abantu badukurikiye bari mu gihugu cy'u Burundi, yambo kuri mwebwe cyane, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Indirimbo mwabonye twatangije mu kiganiro cyacu ni indirimbo nziza cyane, ifite amagambo meza cyane. Mwajya kuri YouTube mukayireba, kuba doshoboye kujya kuri YouTube mufungure hasi muri comment muraza kuyisanga. Mu indirimbo yitwa Ndatekanye by Ebeneza. Ni abavandimwe hariya mu gihugu cy'u Burundi, bafite indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, bafite ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Nujya kureba imiririmbire yabo, amashusho yabo, ngira ngo hari nitujya kureba kuri kintu cy'iterambere uyu munsi wa none igihugu cy'u Burundi, by'umwihariko turebe muri muzika ya Kidivantiste, ni bamwe mu bantu bari kuzamuka cyane, bari kugera ku rundi rwego, kuko ni bamwe mu bantu bari gukopera cyangwa se bari kurebera muzika. Ugerageje kuganira nabo bakubwira ko bari kwigira muzika yabo ku Badivantiste b'umunsi wa karindwi, by'umwihariko ku baririmbyi bo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Kubera iki? Bafite aho bari kuva, imyaka yatambutse n'imyaka turi mu uyu munsi wa none iratandukanye cyane ku bizera b'itorero ry'Abadivantiste b'umunsi wa karindwi, by'umwihariko ku miririmbire. Biratandukanye cyane by'umwihariko ku mikoreshereze ya social media. Ibi turi kubisobanukirwa cyane.
Ibi turi kubyumva neza cyane, ariko izi ngingo nabateguriye ndaza kubigarukaho cyane mbibabwira. Uyu musore twibaze eske kubera iki abavandimwe mu gihugu cyacu cy'u Burundi bakunda cyangwa se bari kurebera cyane ku miziki yacu, ku iterambere ry'umuziki wacu by'umwihariko turi kwerekezaho. Turi kubikesha iki? Turi kubikesha imvune z'abaririmbyi, turi kubikesha imvune z'abaperezida, turi kubikesha imvune za bamwe muri komite y'abaririmbyi. Wari uzi neza ko hari igihe komite, perezida n'abandi njyanama ya korali bashobora kwemera gukora ibishoboka byose kugira ngo korali igereho ubwabo aho bayifuza, ariko ugasanga abizera, abandi bayobozi bo mu itorero runaka ntabwo bari gushaka ko korali yagera aho ngaho. Ni ikibazo gikomeye cyane, ndagira ngo tukivugutire umuti. Birashoboka ko iki kiganiro kitagera kuri bariya cyangwa se kuri mwebwe, ariko wowe uri kucyumva gira uruhare rwo kugira ngo izi nama tugiye kwigira muri kino kiganiro byibuza hagira abantu 1, 2, 3 bacyumva kubera wowe. Ndabizi neza ko biraza gufasha benshi. Ni korali yitwa Ebeneza, bafite indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Bafite iyitwa Ndatekanye, bafite iyitwa Nowa, bafite iyitwa Ubukwe, bafite iyitwa Harahirwa, bafite iyitwa Yakobo, bafite iyitwa Kuza kwa Yesu, bafite iyitwa Ibisimbo by Ebeneza, bafite iyitwa Energy White. Indirimbo ndaza kuyumva, ndaza no kwishyira muri comment kugira ngo muze kuyumva. Bafite iyitwa Umutima by Ebeneza. Mu by'ukuri bafite indirimbo nyinshi cyane, bafite indirimbo, ariko reka nkwiturira indirimbo yitwa Ndatekanye ndetse n'indirimbo yitwa Energy White cyangwa se Elena White. Ndaza kuyumva nanjye, nibwo bwa mbere nayibona ndi kujya muri playlist y'indirimbo zabo. So reka twigire mu kiganiro cyacu rero mu by'umwihariko kugira ngo tugendemo neza. Indirimbo cyangwa se za Ebeneza musange kuri YouTube yabo cyangwa se murebe muri comment aho twazipininze kugira ngo muzumve. Tunyaruke rero impamvu nyamukuru ziri gutera abaririmbyi kuvunika muri kino gihe cy'umurimo bari gukora usa naho ugoye. Impamvu ya mbere, gushaka kureba ibihenze. Ese turayifata nk'impamvu ituma bavunika cyangwa turayifata nk'impamvu ituma ahubwo bagira iterambere rihozeho? Abaririmbyi ni bamwe mu bantu bavunika. Muri kino kiganiro nababwiye ko ndi kumwe na korali yitwa Ebeneza, ariko kandi korali yitwa New City nayo ntago nayisize. Nayo nimwe muri korali iri kuza mbere cyane, nshima cyane. Ni tujya turi abantu bakora ibyiza nabo tuzajye tubareba, haba abaririmbyi bavunika ndetse n'abandi. Hari abahamya, hari kugana Yesu, hari ndaza no kugaruka ku bitaramo biri gutegurwa. Anyway, abantu bafite inyota y'ibitaramo, haba ku itariki 25 hari igitaramo kizabera hariya kuri hariya bitu urenze mu Gasyata gato cyane hitwa Ikabuye. Hari igitaramo cyiza cyane, ndaza kubabwira korali yagiteguye, kizaba kirimo amakoreri meza cyane, ambassadors, abahamya n'andi makoreri menshi kandi akunzwe cyane. So izi mpamvu rero, gushaka kureba ibihenze. Abaririmbyi reka mbabaze bavandimwe muri kutwumva, abenshi iyo bari gutanga urugero rw'imiziki ikorwa mu buryo bwa live batanga urugero kuri korali yitwa Heritage. Ni korali ibarizwa hariya muri Amerika. Ntago nzi state iherereyemo, ariko nuko nzi ko iherereye hariya muri Amerika. Ubwo abarushaho kubikurikirana hafi cyane kumenya ama state, muze kutubwira muri comment, mutubwire ngo Heritage iri mu yihe state? Ni California? Ni yehe? Anyway, tugaruke rero. Uyu munsi umuceri warahenze, tugaruke uyu munsi wa none kawunga irahenze, imboga zirahenze. None se imiziki niyo idahenze? Abayikora se bo niba yikora mu buryo bworoheje bazabaho bati? Bazabaho mu buryo budahenze? Reka tugaruke turebe ibintu mu buryo bwiza, sibyo? Hari abari gukora imiziki ya live, haba ubwo turavugamo The Way of Hope, turavugamo Messengers, turavugamo n'abandi. Turaza kwifashisha igitabo cyitwa Ivugabutumwa. Ni igitabo cy'itoro ry'Abadventiste b'umunsi wa 7, aho hari igice kivuga ngo, cyangwa se amagambo avuga ngo ibintu bituma umuziki utanga umusaruro.
ibintu bituma umuziki utanga umusaruro. Baranditse ngo umuziki ushobora kuba imbaraga ikomeye cyane iganisha abantu ku cyiza, nyamara ntitwita cyane kuri iri shami rijyana no kuramya. Muri rusange kuririmba bikorwa baranditse ngo muri rusange kuririmba bikorwa bitatekerejweho ngo bitegurwe cyangwa bigakorwa ngo bibe igisubizo muri gahunda runaka. Murabizi neza ko uyu munsi wa none kuririmba indirimbo ni ikintu gikoreshwa n'abantu benshi kandi ahantu henshi hagiye hatandukanye, ngo ni gahunda runaka yihariye. Kandi ibindi bihe usanga abantu baririmba barekwa bagata umurongo, bityo indirimbo ntitanga umusaruro ukwiriye yagombaga kugira ngo intekerezo z'abari kumva izo ndirimbo cyangwa se z'abari gukurikiza izo ndirimbo, z'abari kumva uwo muziki, z'abari kumva umuziki wari ukwiriye kurangwa n'ubwiza, kurangwa n'ubwiza, injyana igaragaza amarangamutima n'imbamutima ndetse n'imbaraga. Nimureke amajwi yacu tuyahanike mu ndirimbo zo guhimbaza Imana no mu kwitanga. Niba bishoboka, ifashishe ibicurangisho cyangwa umuzika, maze ureke injyana n'amajwi y'agahozo izamuke ijye ku Mana, abe ariyo turo ryemerwa. Hano bagurutse ku bicurangisho ngo nimureke amajwi yacu tuyahanike hejuru mu ndirimbo zo guhimbaza Imana ndetse no kwitanga. N'ibishoboka byose dushake ibikoresho, ibicurangisho bya muzika, ariko ibyo bibe ibituma amajwi yacu azamuka. Turebe none uyu munsi wa none ko turi kurebera hamwe umuziki uko ibikoresho bihenze, abaririmbyi bari gushaka ibihenze. Ese nta ntego bari guta? Nta mpamvu ziri gutuma abo baririmbyi bashaka ibihenze? Nta mpamvu ziri gutuma abo baririmbyi bari kureba kugira ngo barebe icyatuma umuziki wabo nawe urushaho kuzamuka? Natangiye babwira ngo kuba uyu munsi igihugu cy'u Burundi, abaririmbyi b'igihugu cy'u Burundi by'umwihariko bari kureba ngo abaririmbyi b'abadivantiste bo bari imbere cyane, ni uko hari icyo abaperezida, abakomite, haba abajyanama ba korali bigomwa kugira ngo abo baririmbyi barebeho cyane ndetse banagereho. Dukwiye kubashyigikira. Abayobozi dukwiriye, mu gihe tubona ko hari abantu hari abaririmbyi bari guta intego, dukwiye gufata uruhare rwo kubagira inama, ariko kandi tutabahutaje. Igitabo cyitwa Ibibaho byo mu minsi y'imperuka cyaranditse ngo ntabwo ituro ry'Imana rizigera rihinduka Babuloni, ariko birashoboka ko umwe mu bayobozi cyangwa se umwe mu bariyoboye ashobora kuba intaza. Ntibivuze ko itorero rero rishobora guhinduka rishobora kuba Babuloni. Birashoboka ko rero mu bayobozi bayoboye itorero, bayoboye idini, bayoboye aho usengera uyu munsi wa none, mwabonye 2023, 2022, 2023 umwaka usa naho uri gusoza, ubuyobozi bw'itorero ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi bwaduhaye ABCD by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Rwanda, impamvu nyamukuru ndetse n'urugero rwiza amakorali yabagenderaho. Inama zarakozwe, izo nama zirakorwa. Izo nama zakozwe kubw'ikibazo muzi cyabaye cyari cyatumye amwe mu makorali ari gushaka guta umurongo. None kubera iki uyu munsi wa none abayobozi tuticara ngo turebe dufashe amakorali tuyashyigikire, nitubona aho amakorali asa naho ari guta umurongo tuyagarure mu buryo umwe cyangwa se ubundi, bityo bigatuma hari ubwo amakorali dushobora kugira kuyabera intaza. Mu by'ukuri mumbwire, mu byiciro byose muzi biba mu itorero cyangwa se biba mu idini usengeramo, ni ikihe cyiciro uzi gishobora kuba gitakaza amafaranga menshi nyamara kidasapotingwa, kitarebwaho cyane nk'icyiciro cy'amakorali?
ni icyiciro kivunika cyane, kiba kigomba kugendana n'ibihe, umuziki ku gihe, amashusho ku gihe, ibiki ibintu byose, ariko nyamara kitakunze kugira iki, kidakunze kwitabwaho n'abantu benshi. Bari bafite uburyo bugiye butandukanye bwa launching, ibyo itorero risa n'ibikumira ngo kuronshinga ku isabato ntabwo byemewe, kuronshinga ngo gucuruza imiziki ngo usanga akenshi na kenshi nyine ngo byigarurizwa mu mafaranga cyane. Ariko turebe, byari bikwiriye, yego hari igihe byari bigeze byo kurengera pe, byo ntabwo nabigarukaho, ariko turebe ngo abayobozi ko mubereho kugira ngo murebe icyo abizera bari kurengeramo, bityo mu kigaruzi neza n'urukundo, mu cyumvikanishe mu buryo bwiza. Twakoze iki? Biradukwiriye kugira ngo tuberwe n'ukuri, biradukwiriye kugira ngo tuberwe na Mwuka Wera. Ibyo bizadufasha kuba turi abaririmbyi bakora neza kandi bakora mu buryo bwishimirwa n'abantu batari bake. Indi ntego cyangwa se indi mpamvu nyamukuru tugiye kugarukaho ni impamvu yitwa kwigereranya. Kwigereranya ni kimwe mu kintu gikomeye cyane, nubwo abantu ibi bintu batajya babyumva, ariko ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gishobora kwica umuziki, ni ikintu gishobora kwica ivugabutumwa, ni ikintu gishobora kwica umurimo. Kuko nujya kubira kwigereranya, ushobora kwigereranya n'umunyamahanga mudahuje kwizera, ushobora kwigereranya n'abantu mudahuje imikorere, ushobora kwigereranya n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose mu by'ukuri gishobora kuba cyagira iki, cyatuma kuba umuvugabutumwa binyuze mu ndirimbo bishobora kugira iki, bishobora kuba bishobora gutuma byazana ikibazo muri uyu murimo. Hano mu gitabo cyitwa ivugabutumwa, ku gice cyangwa se kuri suri cyangwa se ku gasuri kavuga abacuranzi b'indirimbo z'isi, buri kantu kose ndagenda ngahuza na kino gitabo. Baranditse ngo ntugakodesha abacuranzi b'indirimbo z'isi, igihe gishoboka cyose jya ubyirinda. Huriza hamwe abaririmbyi bazashobora kuririmbana umwuka no gusobanukirwa ibyo baririmba. Shaka cyangwa se gushaka kwiyerekana, mushaka kongera mu bidasanzwe ibikorwa mujya mugira rimwe na rimwe, bituma kandi mutakaza amikoro atari ngombwa. Kandi bene data ntibari bakwiriye gusabwa gutanga ayo mikoro. Ikindi kandi nyuma y'igihe runaka muzabona ko abatizera noneho badafite ubushake bwo gutanga amafaranga yo kugira iki, yo kwishyura ibyo bikorwa. Ibi ndabivugira iki, cyangwa se iki gitabo cyabyandikiye iki? Ndanditse ngo cyangwa se navuze ngo gushaka kwigereranya. Akenshi na kenshi umunyarwanda we yaravuze ngo wigana ingendo y'undi wowe ugatagataga. Iyo wigereranya uravunika. Iyo wumva ibitekerezo by'abantu mutari ku rugamba rumwe, akenshi ukoresha amasasu menshi, akenshi ukoresha imbunda zihenze, nyamara bari kuzirwanisha bo badafite ubwenge, nyamara cyangwa se batari ku kigero, batari ku kigero cyo kuba barwanisha za mbunda. Kubera iki? Bari kwigereranya n'igisirikare runaka ariko cyo mudafite intego imwe. Akenshi iyo wigereranya cyangwa se iyo wiga ingendo y'undi, ushaka kuba wakopiya, ushaka gushaka uburyo ubwo ari bwo bwose byatuma ugenda nka kanaka. Kubera iki? Urabikunze. Kubera iki? Urabishaka. Ariko wowe ubwawe impamvu iri kugutera kugenda nka kanaka ni impamvu y'ukuri? Nujya kubireba ushobora gusanga atari impamvu y'ukuri, ushobora gusanga atari impamvu ifatika. Rero baririmbyi, mureke twige kugira ibyo dufite. Ni by'ukuri nubwo tuvunika nitwitabweho, ariko natwe hari impamvu nyamukuru zituma turangarirwa na benshi, kandi abo baturangarira bikagaragara ko bari kudushaka impamvu zatuma tugambururwa mu murimo, zatuma badushaka impamvu cyangwa se tuba victime yo kuba ikibazo yo gutuma message dutanga itagera kuri. Kwigereranya, ibi rero mureke tubyirinde.
Ibi rero mureke tubikorane ukuri, mureke tubikorane umwuka mwiza, mureke tubikorane ubunyamwuga, mureke tubikorane ubukristo. Njya nkunda kubwira abantu ngo mbere y'uko ujya gutekereza kuri buri kintu cyose ukora, jya wibuka ko uri umukristo, wibuke ko uri umunyarwanda, wibuke ko warezwe mu buryo bwose. Ejo bundi His Excellency Paul Kagame yaravuze ngo aba mubona bari kwambara ubusa ku mbuga nkoranyambaga no mu mutwe bambaye ubusa. Ntabwo kwambara, ntabwo kwisiga uzabyigishwa n'abanyarwanda, ntabwo uzabyigishwa na leta, ntabwo uzabyigishwa n'idini. Kuririmba neza cyangwa se kugira imyitwarire myiza udakopeye ahandi mu banyamahanga cyangwa se udakopeye ahandi, ntabwo uzabyigishwa mu idini, ahubwo wowe ubwawe mind cyangwa se ibitekerezo byawe bizabikwigisha, bitume ugira uruhare rukomeye cyane mu kubaka umuziki wawe mwiza. Nababwiye ngo hari abayobozi bari kuvunika muri no minsi, bo ubwabo bicara bakareba ngo turakora iki kugira ngo uyu muziki wacu ujye imbere, turakora iki kugira ngo iyi miririmbire yacu ishimwe, turakora iki kugira ngo ibyo turi kuririmba bigere hehe, bigere hafi, bigere kure. Baranditse ngo indirimbo iryoshye kandi indirimbo yoroshye ni buryo cy'Imana ishobora guhabwa icyubahiro mu gihe mu ndirimbo zanyu mwifashisha umutwe w'abaririmbyi b'isi. Abaririmbyi baririmbira guhembwa amafaranga. Muvandimwe, nureba ibi bintu mu mucyo utunganye, mu materaniro yawe uzagira indirimbo iryoshye kandi yoroshye gusa, ndetse uzasaba iteraniro ryose gufatanya nawe muri iyo ndirimbo, gufatanya n'itorero mu kuririmba. Bimwe uyu munsi wa none biri kuza mu itorero ryacu bigafatwa nk'aho biri kwica muzike, ariko bantu baravuze ngo baravuze kansubiremo aya magambo: indirimbo iryoshye kandi yoroshye ni buryo cy'Imana ishobora. Iyo uvuze ngo ishobora, bahise hano barahakanye ishobora. No, ni gute? Barashidikanyije. Ni buryo ki Imana ishobora guhabwa icyubahiro mu gihe mu ndirimbo zanyu cyangwa se mu ndirimbo zawe, mu ndirimbo yawe mwifashisha umutwe w'abaririmbyi b'isi baririmba bagamije guhembwa, baririmbira bagamije gushaka amafaranga. Muvandimwe, nureba ibintu mu buryo mu mucyo utunganye, mu materaniro yawe uzagira indirimbo iryoshye kandi yoroshye gusa, ndetse uzasaba iteraniro ryose gufatanya nawe muri iyo ndirimbo. Byaba bitwaye iki mu bantu bateraniye aho niba hariho abantu badafite amajwi yamenyereye kuririmba, ngo byaba bitwaye iki mu bantu bateraniye aho ngaho niba harimo abantu badafite amajwi yamenyereye kuririmba nk'ay'abandi? Iyo miririmbire iteye mu buryo abamarayika baba bashobora kwifatanya n'abaririmba. Imitima y'abantu ikorwaho mu buryo butashoborwa n'indirimbo zivuye mu minwa mu minwa itejejwe. Hano mbere na mbere badusabye kwezwa, kuririmba indirimbo zejejwe, kutigereranya, kudashaka bariya bantu. Ibi nakunze kugira mbigarukaho cyane mu itorero ry'Abadiventiste. Mureke twubake industry ikomeye, mureke twubake abacuranzi. Dufite bamwe mu bantu bacuranga, dufite bamwe mu bantu bakora amasonorization neza, ariko kubera iki turenga imbibi tukajya gushaka ibindi bintu byo ku ruhande cyangwa se indi miziki yo ku ruhande kugira ngo dukunde tunezeze imitima yacu, ariko imiziki turi guhereza abantu cyangwa se indirimbo turi kuririmba zanduye? Mbibutse ko turi kurebera hamwe ingingo ziri kuvuga ngo impamvu nyamukuru ziri gutera abaririmbyi kuvunika mu mirimo bakora. Nongere mbibutse neza ko abaririmbyi ni bamwe mu bantu bavunika, ariko kandi bakwiriye guhabwa inama. Ni bamwe mu bantu bari kugorwa cyane n'umuziki, ariko birengagizwa, ariko bakwiriye guhabwa inama no muri financial, bagashigikirwa, bagahabwa ubushobozi, bagahabwa buri kintu cyose cyatuma barushaho kujya mbere.
nababwiye ngo ndi kumwe na korali yitwa Ebeneza guturuka mu gihugu cy'u Burundi, bamwe mu baririmbyi bari kuririmba indirimbo nziza cyane. Nababwiye ngo ibyiza tubishime, ibibi tubinenge. Ebeneza ni bamwe mu baririmbyi bari kuzamuka, bakwiye guhabwa umwanya, bakwiye gushyigikirwa, bakwiye kugira ngo byibuza mu mbaraga, inama n'ibitekerezo. Nubona burya hari umunyarwanda wavuze ngo uko inkende irushaho kugenda izamuka ijya hejuru, niko abantu barusha kugenda babona ubwambure bwayo, cyangwa se uko umuntu arushaho kugenda aba icyamamare, niko arushaho kugenda agira judgment, cyangwa se abantu barushaho kugenda bamujajinga mu buryo bugiye butandukanye, benshi kandi mu buryo bugiye butandukanye. Rero tuzirikane kugira rwo gufashanya no gushyigikirana. Indi ngingo, iyi ngingo ya kabiri reka nyiveho, ahubwo turebe ngo imico itandukanye niyo batizera kimwe. Iyi nayo ndasa naho nari maze kuyigarukaho cyane, aho nari mvuze kwifatanya no kureba abacuranzi b'indirimbo z'isi. Ntugakodesha abacuranzi b'isi, nari mbaye nk'uyikomozo nk'uyigarukaho. Ntugakodesha abacuranzi b'isi kubera ko ugamije gushimisha inarijye yawe, gushimisha ibitekerezo byawe, gushimisha uko ubyumva, ariko mu gihe ibyo ukora bitari mu kuri k'umwuka, cyangwa se bitari mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Kwemera ubufasha bw'indirimbo mu materaniro abaho kuririmba ntigukwiriye gukerenswa. Imana ishobora guhabwa icyubahiro binyuze muri uyu mugabane wa gahunda yo kuramya mu ndirimbo, kandi igihe abaririmbyi batanga umusanzu wabo baririmba, bakwiriye kwemerwa rwose. Muri kubyumva, bakwiriye kwemerwa rwose, ariko amafaranga ntagomba gukoreshwa mu gukodesha abaririmbyi. Akenshi iyo iteraniro ryose ririmbye indirimbo yoroheje yatoranijwe, bigira imbaraga ireshya abantu itaboneka mu kuririmba nk'umutwe w'abaririmbyi, nubwo waba uririmba na ubuhangute. Kino muri kucyumva, abacuranzi bazi indirimbo muri kuririmba, cyangwa bari kugendera mu kigare cy'umuziki bari kumva mu maboko yabo mu gukubita, haba piano, haba musembare, haba nge ntago nzi ibicurangisho bya muzike, niyo mahirwe ngewe nigirira, haba amagitari n'ibindi. Icyo nzi ni gitari, piano na biriya bakubita by'ingoma, nta bindi nzi, ntumbaze ibindi. Ariko ibyo byose bigomba guherekeshwa ukuri kw'ijambo ry'Imana, tukarebera hamwe icyatuma abaririmbyi bacu barushaho kujya mbere, tukarebera hamwe icyatuma turushaho tukaririmba amajwi meza. Hano muri cyo gitabo baravuze ngo nta muntu n'umwe ugomba kuza kuririmba atarepese. Barabigarutse muri kino gitabo, iki cya 15 cyitwa ivugabutumwa. Mureke rero abaririmbyi tuvunike, ariko dukora ibintu byiza. Yego ni koko turimo turavunikira mu isi, cyangwa se mu bakristo bo bwabo batumva imvune tugira, ariko iyo babiri kudushaka abari kudushaka amakosa biraborohera cyane kurenza gushaka no kumva imvune tugira, kurenza gushaka gushyigikira uyu murimo. Hano baratubwiye ngo abaririmbyi bakwiye kwemerwa, ariko amafaranga ntagomba gukoreshwa mu gukoresha abaririmbyi akenshi bakodeshejwe, cyangwa se babagurano, cyangwa se babahahano. Rimwe na rimwe cyangwa se iyo uri gukoresha umuntu, tuvuge umwana uri mu rugo n'undi umuntu waje kubwo gushaka amafaranga, ese bakora kimwe? Ntago bakora kimwe. Hari umuhati ushaka amafaranga agira, hari n'umuhati umwana agira, by'umwihariko mu kurinda sekirite y'urugo. Umwana aba umwihariko, ariko mu kubwo gushaka imbaraga n'ibindi byatuma urugo rusa neza, ibyo byose bigerwamo n'umuryango, umwana, ariko bihuriye muri ba bandi bose bahuje imbaraga. Ariko hari ikintu tugomba kwirengagiza, mbere na mbere tugomba kugira iki, tugomba gukora. Ibyo byose bizatuma turushaho kujya mbere, kandi bizadufasha kugira ngo tugire ibyo twirinda, tugire consommation zitari ngombwa, twirinde consommation zitari ngombwa, tunashimire abadufasha kugira ngo amashusho arushaho kugenda neza. Mbabwira ko uyu munsi wa none Kwiringira TV natwe tubafasha gutunganya amashusho y'indirimbo zanyu mu buryo bugiye butandukanye. Amakorali, abahanzi mutugane, natwe tubafashe kubakorera indirimbo mu buryo bw'amashusho. Indi ngingo ya 3, iterambere.
ni ikintu navuga ko gikomeye cyane. Urebye umuvuduko w'igihugu cyacu cy'u Rwanda uriho, urebye umuvuduko w'itorero ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi uriho, ariko tukaba tutifuza ko abaririmbyi bacu nabo bagendera muri iryo terambere. Nabyo ubwabyo ni ikibazo. Iterambere, bimwe mu bintu navuga ko biba bisabwa no kwitonda, biba bigomba kurebwaho cyane, bikagarukwaho, bikibazwaho n'abatari bake, ndetse bikanatekerezwa. Izo mpamvu zose ndi gutanga mugende muzigarukaho, mugende muzirebaho cyane. Mwifashisha igitabo cyitwa Ivugabutumwa, kirabafasha kugira ibintu bimwe na bimwe, hari ibyo mugenda murushaho kuba mukora neza, zigize iki ku banyamuzika, ku bakora umurimo w'ivugabutumwa. Ibiranga umuziki w'indirimbo byiza, imiririmbire ikwiye kunozwa bikomeye. Abantu bamwe na bamwe batekereza ko uko baririmba ijwi rirerire ariko kandi barushaho kumvikanisha indirimbo. Ariko kandi rero urusaku si ukuririmba. Kuririmba kwiza ni ukumeze nk'amajwi y'inyoni n'ijwi umuntu asohora aritegeka kandi riryoheye amatwi. Ibi byo abahanga mu baririmbyi nibyo batekereza, nibyo bumva. Ubundi abatoza ibi nicyo kintu babanza kugutoza. Sohora ijwi nawe ubwawe urukumva kandi urisohorana umutima mwiza. Rero ikintu cyitwa iterambere muri ino minsi nacyo kiri kugora abaririmbyi, kikabagorera mu bantu bari kugendana n'iterambere, ariko byagera mu kintu cyitwa iyobokamana ntibumve ko rya terambere naryo rigomba kuza mu iyobokamana. Iterambere ntabwo uyu munsi wa none, ibitabo dufite uyu munsi wa none ntabwo byazanwamo zamani, ntabwo byazanamo wangu, ntabwo byazanwamo ndagupefera n'izindi mvugo zigiye zitandukanye dukoresha nk'urubyiruko. Kubera iki? Ibi byo hari abaririmbyi twavuga ko bo ubwabo baba bari free mu kubikoresha. Nta ndirimbo turumva bikoreshwamo, ntayo. Ariko iterambere ryacu rikwerekeza hehe? Iterambere ry'itorero ry'Abadivantiste riri mu kuvugurura ibitabo, mu myandikire, uko ikinyarwanda cyakoreshwaga kera, uko imvugo zarangaga ibitabo bya kera. N'uyu munsi wa none Bibiliya ziravugururwa. Ntabwo nzi niba ari iterambere mu by'iyobokamana, sinzi, ariko imvugo za kera nk'ubu ngubu tuvuge, mbere bavugaga ijambo ikirema, munyumve neza, ariko uyu munsi bavuga abafite ubumuga. Sibyo? Ibyo rero ni ibintu ukurikije iterambere turimo n'umuvuduko w'isi turimo, imihindagurikire y'ibihe, ibyo nabyo ni ibintu biba bigomba kurebwaho cyane. Rero iterambere ry'abaririmbyi ni ngombwa cyane. Mu iterambere hazamo social media, mu iterambere hazamo imbuga nkoranyambaga muri rusange. Ibyo byose birimwe mu bintu akenshi abaririmbyi bamwe na bamwe hari ubwo bakoresha iryo terambere bagamije gushaka ibibanezeza, ariko nyamara bitari mu buryohe bw'indirimbo, mu buryo bw'ijambo ry'Imana. Icyo nacyo kiri kugora abantu kandi rwose mu buryo bwinshi bugiye butandukanye. Rero mureke ukuri kw'ijambo ry'Imana kutugenge, aho gukoreshwa n'ibintu runaka twebwe ubwacu. Natwe uziko hari igihe wumva indirimbo ukavuga si indirimbo bimeze bite, indirimbo yaranditswe, umuntu yararyamye arayiririmba. So mureke rero tugendere mu kuri kw'ijambo ry'Imana icyo ridutegeka. Indi ngingo kandi tugiye kugaruka tukwerekeza ku musozo ni ingingo ivuga ngo gusa nabo tudahuje kwizera, imico, imyambarire, imyisigire. Nababwiye ngo abaririmbyi tugomba kuba turi abantu batandukanye na ba bandi. Tugomba kuba turi abantu bibazwaho mu buryo bwiza, ariko turarwanwa, turi urumuri rureberwa na benshi. Bamwe badushakamo impamvu mbi,
abandi badushakamo impamvu nziza. Niyo mpamvu muzumva abantu benshi bari kutubureminga, bari kutwibazaho cyane, bari kutujajinga, bari kudutekereza rimwe na rimwe uko tutari. Ntabwo batekereza ku mvune tugira, ntabwo batekereza ku ngorane duhura nazo muri uyu murimo, ariko bo ubwabo bari kureba ku kintu gituma bitsindira, cyangwa bashaka kugira ngo badutsinde. Rero tugerageze gusa uko tugomba kuba dusa. Uzi ko hari igihe ugenda ugahura n'umuririmbyi ku isabato ukavuga ati wow, this is amazing, biratangaje, ni byiza cyane rwose, ariko mwahura nawe mu mibyizi ukavuga ese ni wa muririmbyi nawe ku isabato, ko mbona atandukanye n'uwo nawe muri kiriya gihe, ko mbona atandukanye n'uwo mura nawe uyu munsi wa none. Ibyo rero nabyo biri mu bintu biri kugora abantu, nabyo biri mu bintu bisa naho bitandukanye cyane. Rero mureke ibyo byose tubikoreshe kugira ngo tube abakristo beza. Hano mu gitabo cyitwa ivugabutumwa baratubwiye ngo muri amwe mu matorero yacu nahumvise indirimbo z'umuntu umwe kandi ntizari zikwiriye rwose muri gahunda yo kuramya y'Imana, akumvikana mu makinamico aganjemo indirimbo. Ntashimisha abamarayika b'Imana. Abamarayika b'Imana bishimishwa no kumva indirimbo zoroheje. Baracyagaruka ku minogereze n'iterambere muri rusange ry'umuziki. Rero uwasomye, uwize uyu munsi kuba uvuga icyongereza neza ukarusha abandi, ni uko wabyize, ni uko ufite aho wabisomye, ni uko wabyigishijwe. Mureke twigishwe n'ijambo ry'Imana. Ntabwo tugende kuzabona abaririmbyi bacu bajya kuri social media natwe biyambitse ubusa. Uyu munsi urapostinga ikintu kuri TikTok ntigikundwe, ugashaka impamvu zose. Urapostinga indirimbo kuri YouTube ntikundwe, ugashaka impamvu zarizo zose nziza cyangwa mbi zatuma indirimbo yawe ikundwa. Ukishyurwa kugira ngo uvugwe, ukishyura kugira ngo ugaragare mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ariko banza urebe impamvu zigutera gukora ibyo byose. Nibyo byo gukoresha amafaranga mu kwamaza ubutumwa bwiza turabikeneye, kuko tugura ibitabo, tugura n'ibindi. N'umutwe w'indirimbo ni umutwe ugomba kwitabwaho cyane, nubwo abantu batabya babitindaho cyane. So rero mureke tugire iki, dukoreshereze igihe cyacu mu kuririmba. Imikoreshereze ikwiriye igihe cyo kuririmba. Hari ibikorwa kunoza mu buryo tuyoboramo amateraniro yacu makuru, kugira ngo abantu bose bagezweho n'ubutumwa bwiza, cyangwa se bumve ubutumwa bwiza. Ibyo byose biri mu byadufasha kandi mu byadukomeza muri murimo w'ivuga butumwa. Indi mpamvu ikomeye, social media. Izi ngingo zisa n'izijya gusa, ariko kurebera hamwe icyatuma turushaho kubinoza neza. Ese itangazamakuru turarikeneye? Mumbwire. Itangazamakuru mu ivugabutumwa turarikeneye cyangwa ntabwo turikeneye? Turarikeneye rwose. Igitabo cyakomeje kugenda kibivuga ko itangazamakuru mu ivugabutumwa rikenewe cyane. Ibi ndabivugira mu gihe amakorari ategura amavuna, mu gihe ategura ibikorwa bigiye bitandukanye, mu gihe abakorari by'umwihariko, kuko amakorari niyo akenera itangazamakuru cyane. Hari abayobozi navuze bahitamo kuba ntibindeba, kandi ayikorari nigenda izagenda ku bw'itorero. Korari nigenda izagenda iri kuvuga itorero, ntabwo izagenda iri kwivuga yo ubwayo. Izagenda iko turi korari yitwa yitwomoka ku itorero rya nanana. Ese icyo kintu ntabwo ari ikintu cyiza? Ntabwo ari ikintu dukeneye kumva no kubwira abantu? Ivugabutumwa mureke turikoreshe mu buryo bwose bushoboka. Bayobozi twibintaza, bayobozi itorero ry'Imana ntabwo rigira rihinduka Babuloni, ariko wituma abantu baryita Babuloni. Wituma abantu baritekereza ukundi.
kubw'inyungu zawe. Nujya no kubireba uzasanga bamwe muri abo bayobozi babuza korari kujya mu itangazamakuru, babuza korari kujya gutumira abantu mu itangazamakuru ko bafite amavuna, bafite ibitaramo, nta mpamvu bafite ifatika. Mu by'ukuri iki gitabo ntabwo kigeze kitubuza impamvu na zimwe zatuma ivugabutumwa ridakorwa, ahubwo cyaduhaga inama. Tuzongera tubakorera ikiganiro kivuga kuri kino gice cy'itangazamakuru cyangwa se cya social media mu iyamamazwabutumwa bwiza. Rimwe na rimwe abantu badakunze kumenya, ariko hano mu Rwanda kuko nujya korera kuri GC cyangwa se kuri General Conference uzasanga Teddy Wilson ashobora, cyangwa se n'abandi bayobozi n'abandi bagiye batandukanye, abaririmbyi bashobora kuba bari kuri Zoom meeting, bari kuri bari ku mamiti, bari kuri social media zigiye zitandukanye, bari kuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ariko bizakugora aho ushobora kubona abapasitoro mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, abakuru b'amatorero bari gusobanura ukuri kw'ijambo ry'Imana ku ma social media. Nibyo koko jyaho utandukane na bandi bavuga ngo bararadedudu ngo Imana iravuze. Ibyo itorero ry'Abadiventiste ntabwo ari byo twahawe kuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana. None turasinziriye tumeze gutya, ahubwo n'abafitemo imbaraga ntabwo dushaka kugira ngo tubayobore mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Niba yagiye ukabona ko yarengereye, nagaruka muha inama, ariko si cyo gihe cyo kumuhana ngo yakoze ibidakwiriye. Ibi ni bimwe mu bituma abaririmbyi bavunika. Wikumva ko radio yawe cyangwa se televiziyo yawe ariyo mpamvu nyamukuru umuririmbyi ashobora kujya gutangira ubutumwa bwiza, kuko n'ubundi ni yawe itambukirwaho ibyo wowe ibihuje n'ubutumwa bwiza bwawe. Ababyumva nabo bari mu kigero cyawe. Gerageza gushaka n'abandi bari kuri za social media zindi, kuri bya bitangazamakuru bindi, nabo bakeneye kumva bwa butumwa bwiza, barabukeneye. Hari henshi tugiye gufata ibyigisho ugasanga barimo baratubuza. Impamvu nyamukuru yacu ni ivugabutumwa. Ntabwo ibikoresho by'amakamera tugura, aya mamashini mubona tubitoragura. Hari abiyemeza kudutera inkunga ibyo kubera ko basobanukiwe neza iby'umurimo. Mureke dukore neza, kandi mu gihe twumva abaririmbyi tubacyahe, mu gihe bakosheje tubahugure mu kuri kwiza kw'ijambo ry'Imana, ariko twibatererana. Indi ntego cyangwa se indi mpamvu nyamukuru niyo guhanga amaso abantu. Abaririmbyi tureke guhanga amaso abantu, tureke gutekereza ku bakuru b'amatorero cyane, tureke gutekereza kuri bandi bagamije kuduca intege cyane, ahubwo dutekereze ku biri imbere. Bibiliya iratubwira ngo mwitekereza ku biri mu isi gusa, ahubwo mutekereze no ku biri hejuru. Mwebwe muravunika, nimwe muzi imvune z'ibyo muhura nazo. None se kubera iki mushaka guhurwaho rwa bandi babaca intege? Mugire umwete. Twagize umugisha, social media zaraje. Uyu munsi korari barayihana, ariko bayihana batayihana ntabwo icika intege, irakomeza ikaririmba, igakora ivugabutumwa. Ese ni hehe mushobora kuzabona urusengero ushobora kwicaramo abantu 100? Ntarwo. Na stade yo mu isi Mpanza ntayo dufite. Izi nyinshi ziri mu 100, ariko kuri YouTube ukora indirimbo ikarebwa n'abantu 100,000. Byerekana ko iterambere dufite uyu munsi none rifite umusaruro n'igihe twawukoresheje neza. Tureke guhanga amaso ku bantu abatera nkunga batube hafi, ariko twibashyiraho ibyiringiro byacu. Dushyire ibyiringiro byacu ku Mana yo yatumye twitwa ngo korari runaka, kuko babandi baje kubwo turiho, kubera ko Imana yemeye ko tubaho. Rero nitwemera kugendwa nabo cyane bizatuma dutima, kuko hari abaza bagamije kudushyiramo ibitekerezo byabo, nyamara nujya gutekereza neza perezida ugasanga haraje yashyizemo umuhati we mu mbaraga ze, ashigikiye korari cyane, ariko abandi bakaza bayikiriye. Abo rero nitwemera kuyoborwa nabo, ntago tuzumva perezida, ntago tuzumva umuyobozi wa korari, ntago tuzumva umuyobozi wacu. Ibyo bizatuma duta intego. Mureke rero tureke guhanga amaso ku bantu, ahubwo twebwe twumva ibitekerezo byabo, ibyadufasha tubigendereho, ibyadukomeza tubikurikize, ariko ibyadusenya tugire gutya dusiga inyuma. Kugana Yesu ifite indirimbo ngo dusige iby'isi dusingire iby'ijuru. Ikinya mu gufashanya. Iyi mpamvu irakomeye cyane. Ubu ikintu cyitwa views kiri kuba ikibazo mu baririmbyi. Ikintu cyitwa views kiri gutera urujijo mu bakorera Imana no mu bavuga Imana, aho umuntu ashobora gushyigikira mugenzi we ngo ntamuha views. Muri kubyumva ibi bintu? Kikiri muri kucyumva?
aho udashobora kumva mugenzi we ngo mwumve nk'umujyanama ukomeye kuri wowe nk'uwagufasha, ahubwo kumva views, ikinya mu gufashanya. Mu gihe ubona ko wamaze kujya mbere, baririmbye bagenzi bacu, bavandimwe dukorana umurimo, ko isi igoye, mwaretse tukareka kugorwa natwe n'iyi si, ahubwo tugafashanya. Isi tukareka ikatugora, ariko natwe ubwacu ntitwigore. Ugasanga korali irakugannye, irakubwiye ngo ngwino ujye kudufasha kuririmba, izaba ku cyumweru, atabu ati si ibintu byo ku cyumweru, ati biki n'ibiki. Reka dusoze tuvuga ngo isi nubwo igoye, reka dusoze tuvuga ngo nubwo amakuba ibyago bitwugarije, ariko mureke nk'amakorali dushyire hamwe. Njye namye mbabwira ngo nsaba ngo reka impamvu video nkuyeho video ngo mbereke amashusho y'amakorali agiye atandukanye ari gukorwa ndetse ari kugirirwa muri no minsi, nuko dushaka gushaka ibihenze kandi byiza kandi mu gihe gikwiriye. Nari mbabwiye ngo namye mvuga ngo mureke bayobozi mutwumva, muduhereze association cyangwa se icyiciro cy'amakorali kireberera amakorali, kiyitaho, kimenye ibibazo byayo, kimenye uko imvune zabo, kuko umupasiteri ntabwo ashobora gutekereza ku mvune z'amakorali mu gihe batatanze icya-10. Kandi rimwe na rimwe ugasanga n'ibyo bakora, yego icyo wakora cyose nanone udatanga icya-10, ntabwo ibyo bintu byejejwe, ntabwo bitunganye. Ariko byose mukuri kw'ijambo ry'Imana, guhugura no mu gusenga bizadufasha bitugeze ku ntego cyangwa se bitugeze ku ntsinzi. Reka mbashimire mwebwe dukomeza kubana mu buryo bugiye butandukanye, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Twabanye na korali yitwa Ebeneza, iyi ndirimbo mwarebaga cyangwa se amashusho mwabonaga yitwa nayakorera, yitwa New City, mu buryo bugiye butandukanye. Mbashimire mwe tubana, amahoro y'Imana abe kuri mwebwe, adukomereshe urukundo kandi tube hamwe twese. Nibyo mbasabira, nanjye nisabire ku bwa Yesu Kristo, ku bwa twese twifuza kuzagira mu bwami bwo mu ijuru. Amen. Nifiti amahoro atagira impinduka, oya ntagugwa ndetse ntanagurishwa, yabona iyumvire imvone imvano yayo. Yenuku yamani Yesu umwe w'i Betelehemu, yasize byose ngo aze andokore. Nahimbazwe nasingizwe, yakoze ibikomeye none nanjye ndishimye. Niwe riba ryafukuwe mu rusenge maraso, kugira ngo nkunde mbone umwidegemvyo mfise. Ubu ndatekanye kuba mfise umwami nk'uwo, ubu ndashikamye kuba nje mufise. Niya ntare yo mu muryango wa Yuda mvuga, igishitsi. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24:14.